adahindutse naho azabona ko turi kumwe kandi ko ataca dutandukana. Kelly byancanze nukuri ibaze ndi gusinzira gato cyane nkahita ndota mama ari kuniga noneho ubwo narose ari kucukura umwo bakiramo ya nyine mama ntago yabikora ibyo bintu nyine impamvu iri kuncanga mwagira ngo barandoze Miki how Miki ntago yatekereza ku mbuga wana buriya nagashinzwe araho ngo ariko wapi nta nubwo namwibukaga What Noel era tinyutse avuga ibyo bintu muri kwa muganga ariko nk'iyo nkanguka gato nkumva yivugisha ibyo bintu uriya nawe Nukuvuga ngo ashyigikiye Miki. Hey. Buretse Nowela nawe ndaza kumuci wanjye ntazongere no kuhagaruka. So danje. Jeudi. Ça va? Karibu. Stari mumeze mute. Turaho turashimana. Ko ntunguye? Ni amahoro? Ni amahoro. Nise kwa nari mu rugo. Numvaga nta kibazo. Ntabwo benshi hano ni mu rugo pe. So umeze neza? Umeze neza. Ndabibonye. Wabibonye? Ugiye kugataye? Kabisa. Usa neza, wambaye neza. Merci. Mwese mumeze mute. Natwe turashimana nyine. Kwa Solange urabizi byaho nta gihinduka kwa kundi ariko imana izateba igira ikikora pe no sura wivuga gutyo haracyari byiringiro humura kandi bizacamo ya nagutegereza nyine iki imana izakora so ndakuzi manike shebe ibi hari nta kibazo muzi ko ngiye murana peti Ji amazi amata. Urabizi ko njye peti yanjye hora hafi. Nta kibazo. Reka tugeje. Nta kibazo. Tracy? Oh, Tracy, zana ji ya tantine yaje ari hano. Eh. Ok. None se juri. Ngira rero utambeshye kuko iyi surprise ndabona umenga ari ikintu. Kumbwira kandi gato kandi iyi nama ntiyashyigaho iragufasha Kelly ibyo bintu nabitekereje ziriya nshinziza zifashe zikankubita kuriya maybe ko ari nazo ziri kundoga umuryango kwa Mama James ntabwo ushobora kuduhereza amahoro nuko nyine kama adashobora kubyumva kamise nyine arabizi ko ndaranshitagurika niki ariko warambwira ngo njye kwa muganga ubuse ndagenda kwa muganga mbwire doctor ngo narose ngo narose ubuse urumva ndi nabwira muganga ngo iki sharekana na kami ni wawo nyine no kubyuka nyine ngo yansengeye nakongera ngafata gatotsi nkita nongera nka rota mama yanzengereje ariko reka nkubwire bari abakobwa bagize ibyago bansiga amahoro nge sinzabasiga amahoro
urazi se nukuri sora numvaga kuguhamagara utari ngombwa narinzi kutayibona byemere kundi bose kubera inama mpora nguhereza za buri munsi ibiganiro nkamweza mbona nyine biri kugustressa utari no kubyaha cyangwa kundi kubikubwira Nasi umuntu nkawe kuko umva nakwanga kwaza kukundeba. Iyo mpamvu nyine nshisha mu gakira nkavuga reka basi mutungure kuko mba mise n'undi kuri mu rugo kugira nyine inze ndebe ko hari cyahinduka. Ariko urazi sora. Maze kubona ko mugabo atari mubi. Ngo mugabo ntago ari mubi. Nsanje nawe. Ahubwo uramusaza. Ngo kuki? Gutya umubwira ibintu byose ugahita uhubuka gutyo. Uramusaza ugatuma mugabo abastresse nawe. Ntabwo umugabo ari umwana mubi. Sora, kuba mugabo ufite gukundira umwana byonyine uracyamufite. Hanze abagabo ari hano ntabwo bazi. Araguta agutana nabo wabyaye. Ariko aracyakunda umukobwa we. Hari icyizere ko ashobora kugaruka. Ha, wowe tuzi ubigendemo neza. I'm going to go to the house. Keza amaze iminsi arota inzozi mbi cyane bimubuza gusinzira akarara nabi rero sinari kujya ku kazi ntabonye byibura nakangutse n'ubu yaragisinziriye nje ndabitahura cyane cyane pe kuko nanjye igihe cyose ndose nabi bintera ubwoba kuko mba numvume ngo hari ikintu kibi kigira gishike mu buzima busanzwe numvume ngo mwabisengera no ahubwo ndatekereza ko wenda ari umutima uri kumucira urubanza kuba afite imitungo ya mama wenda batarabyumvikanye neza agakomeza yishinja amakosa nyine agakomeza arota nabi keza nta kosa na rimwe afite ahubwo yagize neza cyane ibaza abantu bose Naomi yari ko yarahemukiye kugeza ubu ni benshi Njye nakumva noneho mwumvikana. Umva turi gutya. Jeni. Ubyivuga ntabwo bize. Gutese. Ngabo ntabwo muzi. None yahageze ubu ngubu. Uzi ko atakigira n'isoni zo kunukira imbere ya Tracy. Umwana yumva. Yes, auni hakise. Nimbari biki sinzi imyanda y'isi yose yaje mu rugo rwa Solange iraza. Mana nimba imana singi to simbizi pe. Nukuri akizano habi cyane. Imbere y'umwana ranuka nkuva. Sinzi cyana akora. Ariko Solange urabizi. Hari ikintu twakora. Kandi inama ndabizi nidacamo. Uzareke muganga agende. Kigikese. Kuri mugabo mugabo nzi cyane. Niho nashyira ibiganza hejuru. Mana we. Ikintu cyahindura mugabo. Uzanshimire nyuma. Papa Trace. Cyane. Nimba naguha iki sinzi. Mushiki wa James usa n'inkoni iteka noneho bwo oyi menya itekesherezwa byibura ku makara noneho bwo azat
azahita asa nk'iyacaniriwe ku nkwi. Ngo tugomba kumukaranga hahandi abiki simbizi. Oya nta ubu sinzwe n'icyabinkuramo. Umva babe. What? Ngo usubire hanze mukuru wawe aze? Ariko Keri, nawe waba uri igicucu. Ese mu mitungo yose mufite baguhaye ibyawe ukibana, ukigenga kuri mukuru? Uzahora inyuma ya mukuru wawe n'inyuma y'umugabo wa mukuru wawe? Ibyo bintu bibaho? Hey, beautiful. Hi, Gemma. How are you? What? Uranzi? Of course. The cause. Gemma wa Noela. Yeah, Noela, nishuti yanjye. Oh. Ndakwibutse kwa muganga ubwo keza yararwaye. Voilà. Yeah. Nanjye ndumva ari aho ngaho nakubonye. Anyways, kuri hano wenyine. Nari ntegereje Keza, twari twavuganye ko duhurira hano. Ahubwo ndabona atarahagera, nanga yiyubahiza gahunda bibaho. Oh, abakobwa niko bimeze. Urabanza mukitaho cyane buriya ngira ngo nibyo ashobora kuba kirimo. Ariko hano ni wanjye feel free mufata icyo mushaka. N'umucyo mushaka kuba ari ahanjye, mukaba muri inshuti zanjye, urumva ko rero biri bwuzu zawe. Oh, really? Thank you. Shanoera, yarahiriwe tu, yaratomboye, tipe mwiza nkawe, mama, umukire ukiri muto. Anyways, I'm sorry, mvuze menshi. Oh, no. Nta kibazo. Ndumva biryoshye kumva compliment nziza nk'iyo ku mukobwa mwiza nkawe. So, ndumva ari nta kibazo. Ahubwo niba ari n'ikindi wakimbwira. Nta kindi narenzaho. Nyine, Kusenye harukuntu nyine reba biryoshye. Nako ufite amaso meza. Uzi ko nteye isoni? Kako nteye isoni wane. Harya bakwita nde? Ntabwo wigeze umbwira. Oh, kandi koko ntabwo nabikubwiye. Cyane twe kumva kera. Wow. Ufite izina ryiza cyane. Ukwiriye gukundwa kabisa. Uzi ko muri Kigali ntarabona umukobwa mwiza nkawe. Thank you. Ureba neza, ufite ubwenge nkawe. Umva mbonye ya ndaya yantandukanyije na Rwema Miki. Ndaje mu rugo nkubwire bimbayeho. Umva ndababaye, ntabwo nari nzi ko Keri yankorera biriya. Ndaje nkubwire. Ahubwo cheers. I command Julie. Mhm. Usiku nangaje. Gute se? Kitikezo yagikuye. Mhm. Uretse kuba ndi umuganga, nkanjye ndi umugore, kandi ngomba gufata umugabo wanjye neza. Ni ukuri wantunguye cyane. Mhm. Nabirenze wa. Nabirenze birimo. Eh! Noneho mama Tracy, ngende fate kya keke ngishiraho ngaho, mugabo aza kinkubita mu maso abantu bose bareba. Ariko umugabo ntumuzi uriya ntatinda. Niko matwese wabaye. Nta dini uriya gira. Ntabwo yabikora. Anyway, niba nabikora twabyirengagiza nk'abatabibonye. Nta birenze birimo. Mwanyuma nka sebo. Usubijwe n'iki se? Ariko reka reka. Uyu mugabo ntabwo umuzi. Ariko Imana nta kidashoboye. Reka tubigerageze turebe. Turebe ko hari icyahinduka. Wabo nari igihe icyo gihe cyo guhinduka. Cyane. Kuko ntacyo tutakoze mu kuri. Uriya muti ni nudakora. Matresi. Mugabo za Mike agende. Twaza badashobotse. Ariko ngende cyangwa mufite icyizere. Yeah. Ndacya gifite pe. Nkatuyageze ture. Nibidakunda uzamurika cyo agende. Okay. Ndatugeze turebe uko bizagenda. N'Imana wabo nabishobotse. Entretien, ndagushimira cyane. N'inshuti nziza pe. Wambere inshuti nziza, mu bihe bikomeye. Na n'ubu uracyari inshuti yanjye. Muri ibihe tugezemo nta nshuti
ushobora kubona ikuba hafi nk'uko umba hafi. Iyo bikomeye ziragenda zikaguhunga, ariko wenda gushima cyane, ndagushimira cyane. Imana yo mu ijuru ibyumve yuko gushimiye kuko hari byinshi wadufashije. Mbekeza wasanze ameze ati: Jambonye ameze neza, ari no kwitegura ngo hari umucuti wagiye kureba. Oh, ubwo numva ni sawa yakize. Yakize. Ahubwo nanjye ngiye kugenda, ubwo niva ku kazi ndakunyuraho, hama tugende tujyanye kwa mama. Yego, ariko nyine byanejeje byatariko yabitegereje nyine akanyibuka. Ariko nanone mfite isoni n'ubwoba zo kumuraba mu maso bitewe n'ibyo mama yabakoreye. None ko ari mama wabikoze, ntabwo ari wowe ni nawe. Kandi mama arabizi, nayo mpamvu ashaka gusaba imbabazi. Gusa nyine sinari ko iki gihe kizagera. Kandi ubwo uno munsi nituvayo duhita tunamubwira ko tumusaba izindi tariki, y'undi munsi tuzagenda kumureba tutagiye mu by'imbabazi, ariko tugiye kumubwira amadati y'ubukwe. Ubwo sinabifata nk'aho tumufatiranye. Umva, ubu sishaka ikintu caza kiza kicongera kudusubiza inyuma, kudutesha programu yacu. Kubyo ni byiza. Nanjye ubwo ndabibwira keza, nshaka n'uburyo Mike agomba kuza. Ntagomba kubura mu bukwe bwacu. Ntabwo yabura. Ubu kiye numva nanjye ishaka kongera kumubona. Mbese ubu atakiri petit frère, asigaye ari beau frère. Amakuru aragurishwa. Ntabwo uzi uko byagenze. Zibure. Nagiye kubona mbona nyiramama wanjye araje. Kamaza hano? Cyane. Wow. Nkimubona ndamusekera. Abakubise amafi hasi. Atubujenje gusaba imbabazi mu cyimbo cya mama. Ndagusaba imbabazi ku byo mama wanjye yakoze byose. Nanjye ndavuga nta kibazo rwose ko atari wowe se nakurenganya. Kukuri ingofero. Ubwo se urumva utarubikemuye nyine, ubwo waramushoboye byararangiye. Ubu noneho n'ikintu cyose wakora ntawagukeka. Sibyo nakubwiraga nti cisha make. Gusa kuza burya byica urubanza. Ubwo umuji nashatse kuvuga, nibuka ibyo wambwiye. Umujinya uranigura, uranyica, uranyica ungeza aha, numva ugiye kunturitsa. Urumva wabaye intwari cyane. Wabaye intwari, wumva inama zanjye. Ubu nyine noneho endereya baravuga ngo va hasi. Ubu icyo wakora cyose uri umwere. Ubwo se warumva iki? Ubwo nyine nahise mbahakarira mbwira James icara hasi ndabakira. Nuko mbabaza buri wese icyo afata. Yego. Naho ubundi mami, genda bizi yuko dada ari buze kubikunda. Urabona ukuntu bisa neza. Reka tubigerageze turebe. Ahubwo dusenge Imana nyine aze koza. Ibaze Tracy. Hamwe twabigira gutya, tugategereza papa ko ataha tukamubura. Cyagenda yabireka gutaha kuko arabizi ko ari anniversary ye. Atari Mugabo n'izi. Mani dufashe gusa tahe naho ubundi ho. Aho nayirariye muri za nkumi ze shamu. Uyu mami ntukavuge gutyo, dada arabizi ko iyo anniversary ihari agomba gutaha. Yaba ari byo byiza nyine atashye naho ubundi. Reka dukore ibyo dushaka. Hari umuntu uri gukomanga. Okay.
Oh, joli. Ça va? Ça va. Ni karibu. I'm going to go to the house. Number one. Merci. Isn't that your moon? Merci. Okay, Caribou. Oh, come for a shoe. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. I'm But I'm not going to be able to get a little bit of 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 a kanu gato bishaka kumushimisha kumukora ku mutima cyaka dafite inyama y'umuntu aho kuva mugaba kiri umuntu ngiye nizera humura rwose biracamo kandi urabibona neza cyane ka duzangurire nyuma ni nko guhinga mbese no gutangira zero umva cyagiye nyine bigitangira sinza ariko imana irahari zabikora izabikora nuko nacitse intege neza wategure ko bihise namuhaye gift Wow, it's good again. I'm going to go to the hotel. I'm going to go to the hotel. I'm going to go to the hotel. Okay, so to gender the number in net engine, then body with a movie. Tanga, Chiro kamuno wahoro mutime ntekerezo hindura ikere